uyu munsi none mu Rwanda Afrika ndetse no kwisi yose bakoresha umuti woza amenyo ahantu heshi imiti yoza amenyo yahawe izina rimwe abantu bahuriraho ari Colgate nyamara iyo miti ibitandukanye benshi mu batuye isi cyane cyane hano mu Rwanda ni usanga umuntu yagiye kugura umuti w'amenyo uwo ari wa wose umva avuze ngo mume Colgate nyamara ari ubundi bwoko shaka gusa nubwo abantu bagihuriza kuri iri zina biba bihabanye cyane icyakora impamvu nyamukuru ibiri inyuma ni ukwamamara kuri uruganda rukora amasabune amavuta imiti y'amenyo n'ibindi byinshi rw'umugabo witwa William Colgate uyu mugabo w'umutsinzi mu ishoramari ibicuruzwa bye byigaruriye imitima ya benshi ku isi William Colgate yavutse kwa 25 Mutarama mwaka w'1783 avukira mu Bwongereza aza kwitaba Imana kwa 25 Werurwe mu mwaka w'1857 uyu mugabo yavutse mu muryango w'abakologete se yirwaga Robert Colgate uyu muryango waje guhunga uvuye mu Bwongereza uhungira muri Amerika mu gihe cy'intambara z'abasivile se yari umuhinzi William Colgate yakundaga cyane gukora amasabune aho yafatanyaga na se iwabo ntabwo bari bakize ku myaka 19 William yagiye gutangiza business ye bwite ayitangiza mu izina rye kunkunga yari yahawe na nyirasenge ariko aza guhomba mu mwaka umwe atangiye business yewe nubwo guhomba muri buno buryo nk'umwana ukiri mutoya William nabwigeze acika intege ahubwo yahisemo kwimuka aho bari batuye ajya mu mujyi wa New York gushakira y'ubuzima mu rugendo rwe rw'iyimuka ishuti ye y'umukristo yamuhaye ijambo ryaje kuzana impinduka mu buzima bwe yamubwiye amagambo abiri agira ati uhu umutima wawe Kristo kandi uhe Imana ibyayo byose kuva umunsi William Colgate yabaye umukristo atangira kwegurira Imana umutima we nubwo bitari byoroshye William yakuye amagambo y'inkomezi muri Bibiliya aboneka mu gitabo cy'intangiriro ibice 27 umurongo wa 20 kugeza kwa 21 aho yasomye uburyo Yakobo yari yaragiranye isezerano n'Imana ubwo yari ahunze Yakobo ahiga umuhigo agira ati Imana nibana nanjye ikandindira muri urugendo ngenda ikajyima ibyo kurya n'ibyo kwambara nkazagaruka kwa data mahoro Uwiteka azaba Imana yanjye niribuye shinze nk'inkike izaba inzu y'Imana kandi ku buryo uzajyuma byose sinzabura kuguha kimwe mu icumi William yaje kuba yasenga isengesho rimwe niri ubwo mushuti wo mu Kristu yamugiraga inama bituma ahitamo guhereza Imana umutima we wose mu byo yageragezaga gukora William yongeye kuba yatangiza indi business yiwe mu gace kari gatuwemo n'abadage mu mujyi wa New York atangira guha Imana kimwe mu icumi mu byo yinjizaga bwa mbere uko niko yatangiye business na kampani yiwe William Colgate uhereye ubwo kugeza ubu iyo business ifite ibicuruzwa byigaruriye imitima ya benshi ku isi ifite ibicuruzwa byigaruriye imitima ya benshi mu isi kandi niko yagiye yaguka iva mu gukora amasabune yo kumesa iraguka igaba amashami no mu bindi bicuruzwa William yakomeje kubinda yimuka ku Mana kugeza ubwo yungukaga akajya hereza Imana kimwe cy'10 bigeraho birazamuka akajya yihereza 20% bigenda bisamuka gutyo gutyo uko yarushaga gutanga umugabane mwinshi ku Mana akarushaho kwinjiza amafaranga menshi no kumenyekana uko niko yakomeje gutsinda kugeza n'uyu munsi.